ikiri gutrendinga ni mezi rwanda mezi rwanda bibiri na cumi n'icyenda uyu munsi noneho nagize gutya ndavuga ati reka nganiriza abakobwa babiri bari muri mezi rwanda umwe akaba yitwa anita undi akaba yitwa nicole bose bari muri makumyabiri bagiye muri bodsi kampa tujye kuba tuganiraho gatoya ku bijyanye n'akazi kabo ubungubu ukuntu bimeze biteguye gute ndetse no kwegukana ikamba rya mezi rwanda muri rusange reka mbahe ikaze kwanza anita ikaze murakoze cyane amakuru yaweamak cyane. hanyuma nikola amakuru yaweumeze mm, neza hanyuma ikibazo cyanjye cy'ambere ni experience waba ufite muri iki gikorwa kijyanye n'ubumis ntu byanjye no na modeling hari experience runaka wenda ufite ku no kujya imbere y'abantu yo kwirekana n'ibindi experence bwo ntugambere nitabire ayo marushanwa ya misuranda ariko ku bijyanye no kwiyerekana nisanzwe mbikora amashuri yisumbuye nk'uri ibintu bya fashion kuko ndabikunda gusa ntago nigeze mbikora nk'umwuga nabikoraga bisanzwe y'ino mashuri yisumbuye hanyuma se niko wowe yaroye exerence runaka ufite ntugambere nitabire amarushanwa ya nyampinga y'u rwanda ariko ibyo kwiyerekana cyangwa se modeling nigeze kubikoraho myigamire itronkombe ariko nabikoraga nyine yari nko kwishimisha cyangwa se gukora ibinezeza abagenzi banjye cyangwa se nanjye muri rusange hanyuma wenda tugaruke gatoya kuri iki gikorwa cya mezi rwanda muri rusange cya range zimuri kugenda muhura nazo ntiziyekwiza kuri iyi point turiho cya range izo navuga n'ahuye nazo mu gihe cyashize n'ubwoba nagiraga kuko nari nsanzwe bimenyere kompetisiyo imundi ahanini itera ubwoba gusa ubungubu navuga ko mbikwiye mbigabanya kuko maze kubimenyera paburike imaze kwimenyera iyindi navuga carenje wenda turi guhura nazo aya marushanwa ni amarushanwa ahanini nyine usanga ufite abafana turi abakobwa benshi kwa turi abakobwa benshi makumyabiri buri wese afite abafana be So ibyo navuga wenda carenje turi guhura nayo ni nko kuba usanga abafana bamwe wenda navuga mu kinyarwanda sinzi ko naba nyivuze bibase nk'umwe cyangwa se bakumva ko bagomba gushyigikira umwe niba undi undi bakamuvuga nabi uburenganzira bw’abafana wenda gushyigikira gushyigikira umwe gusa bagerageze niba bashyigikire neza ako kantu ni keza cyane ari ari amagambo ari brutal ari amagambo ada sounding neza amagambo rimo i hirya no hino ufite platforms ukoresha kuri instagram hoze ibyo bintu nabyo abantu bakubwira amagambo wa waposting kifoto wasanga bari kuvuga amagambo waburi kuri radio waburi kuri televiziyo abantu bahamagaye ukajya ukumva umuntu auze ikintu kitajyanye n'ibyo watekerezaga ibyo bigasa nk'aho bikudekuraje mu gikorwa urimo murakoze niba naraje kwitabira amarushanwa byanze bikunze nayo niteguye guhura n'ibintu bigiye bitandukanye yego ibyo bintu umuntu agenda ahura nabyo kuko akenshi ushobora gusanga niba umuntu atagushyigikiye ashobora kuba yahamagara uri nko kuri radiyo akavuga uyu ntabwo umushyigikiye ariko akabivuga mu buryo nyine buta butagukomeretsa akabivuga nyine mu buryo bwiza pe ariko nyine ahura na challenge zigiye zitandukanye ariko niba wariyemeje uzi icyo ushaka byanze bikunze you have to overcome those challenges ariko gato ni ibintu na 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 muntu wabishyigikirana n'umuntu wabyumva ngo yumve ko ari ibintu wenda bifite isuku bifite na disipuline wowe hari komenti runaka wenda zigeze zikugeraho zisa nkaho atari nziza ese niba zitarakugezeho hari mugenzi wawe zigeze zigeraho wumva ni ibintu bisa nkaho bikubabaje ego nyine nk'uko mugenzi wange yabivuze turi muri kompetisiyo turi abakobwa benshi twese ni nukwigira icyizere twaje twifitiye icyizere ntawajya iyo ahari azi ko nzazank'amamisi ntawajya yari ari kuvuga mfite ikingiki kirenze icy'abandi ukugenda ukavuga ngiye kugerageza amahirwe ibyo navugare nk'uko nabivugaga kare abanyarwanda mushyigikiye kino gikorwa cya Nyampinga w’u rwanda mudushyigikire twese nk'abitabiriye Ni ntimugire wenda bamwe mu bagamira ngo muvuge ndashyigikira uyu kuko uyu nguyu arimo kandi atemere n’ikigikiye ndamubwira nabi cyangwa se mwandikeho nabi mudufashije nk'abakobwa twitabiriye amarushanwa ndetse n'abaturi inyuma ko ntagaritswe ba nyuma mwadufasha kugira ngo kino gikorwa cyacu twese dukunze gifasha twega abakobwa kugira ngo kirusheho gutera imbere badufasha bakagishyigikira mu buryo bwiza kugira abari umuntu bacu bizabatere imbaraga zo gukomeza bakaza kuyitabira ya nk'uko nabivugaga rero twese turi abanyarwandakazi ntawaje avuye mu kindi gihugu cyangwa se ngo avuge ngo twese turi abanyarwandakazi twahuriye hariya mu gikorwa kimwe cyo kwiyamamaza ntawaje avuga ngo miriti iki ngiki kuko iyo waba akimirita aba yaragiye orudibagateho umurezi ikamba ariko twese twahuriye hamwe muri kompetisiyo abanyarwanda mwese mushyigikiye kino gikorwa buri wese aba afite abafana dufatanyirize hamwe tugishyigikire neza mu buryo bwiza atari ukuvuga ngo abafana b'akavuyo dufane neza dushyigikire igikorwa neza cyacu cya misuranda yaba bigendeye mu buryo bwiza bunoze ni uko mbyumva hanyuma ho gatoya ari akantu kajyanye n'urukundo wenda hagati yanyu iyo mwicaye mu kicara kicaro hasi murabak 20 kuri ubu ubungubu wendamuraziranye muracata muraganira ntabwo mujya muri boot camp ariko mugiye botcamp arikomukua mujyayoariko byanza ubu ubunubu muri close cyane bamwe muri mwebwe umwe ashobora kwifata bam mi mebweum aoakfataaapstngundindikifata undi ari mugenzi wanyu wa postinze mugenzi wanyu arangije yandikaho ijambo savage ariko abantu ntabwo bawifashe neza hagati yanyu mwebwe wanyu wabyanditse n'uwo mugenzi wanyu wanditswe n'uwo wapositingiwe hari urwango runaka wenda ruri hagati yabo hari ikintu runaka mu mubiziho cyangwa se nkamwe muziranye wenda riba mubafite n'amaguru muganiriramo nta rwango rundi rwarurimo murakoze mugenzi wacu ajya kwandika kuri iriya foto cyangwa se aya akomentingaho ndizera baratubwiye turi muri disikashiyoni baratubwiye ngo tujye tugira sisitahodu ntabwo umuntu mwaba muri kumwe muri abavandimwe mwese muri abanyarwandakazi ntabwo mwaba muri kumwe ngo ujye kumwandikaho ikintu kibinjiraho ku mbyumva uko yabyanditse hariya nta kintu na kimwe kibi kibyihishe inyuma cyangwa se yashakaga kugambirira kumugirira nabi cyangwa se kumubabaza yewe ni uko mbyumva yabyanditse asa nkaho ari cya gikorwa cy'ubusisitahuru mwigishijwe ngira mbyumva sinzi sinari ndi mu mutima wabyandika cyangwa se uko yatekerezaga byandika njyewe uko nabashije kubyumva cyangwa se uko nabibonye nabonye wenda yarashakaga kugaragaza ko wenda ashobora kuba amushyigikiye cyangwa se afite izindi papasi ze wenda afite ku giti cye ariko uko mbyumva njyewe numva ashaka kugaragaza ko nawe nkuko ari umukobwa mugenzi we ari kumwe mu irushanwa rimwe aragaragaza ko amushyigikiye cyangwa se afite imbaraga nawe nkuko n'abandi bose bazifite ngese sinumva ko hari ikintu cyaba cyaba ari kibi kibi we igitekerezo cyawe kuri iriya posite n'ibyo abantu bari kugenda bavuga uri kubihuza gute uko ngiyo mbyumva nyibona na bonyine yanditseho savegi kandi twebwe twese nk'urubyiruko ndibaza namwe b'abanyamakuru ku maposite menshi usanga nanditse nko ku nshuti yanjye savage cyangwa se nange ushobora gu ifoto nkandikaho savage iryo jambo ni ijambo risigaye rikoreshwa cyane mu rubyiruko ritamininga kuko icyo bivuze ntabwo ari cyo umuntu aba ashaka kumininga rero sinzi wenda uko abanyarwanda cyangwa se bamwe bahise babifata uko bitari sinzi wenda icyo yatekerezaga gusa njye nkurikije uko dusigaye dukoresha iryo jambo ntabwo turikoresha mu buryo bubi mu by'ukuri I, ni imesseje zimwe na zimwe bakobwa bari kugenda baguha cyangwa se n'icyo bari kugenda baganiraho birumvikana hanyuma wenda mu gusoza duhe platforms ukoresha kuri social media hanyuma dusenga abasoza nakoze kuri media nkoresha Instagram aba nitwa teta umugabo ange Nicole 0611 kuri facebook nitwa teta Nicole kuri Twitter aba nitwa teta nicol abamfite nimero makumyabiri na gatatu muharanira ikamba rya Nyamiga y'u rwanda bibiri na cumi n'icyenda murakoze cyane hanyuma tubwire anita nawe murakoze ntayenitse ko aga jo anita undi munyarwandakazi uri muri bamwe bari guharanira ikamba rya nyami y'u rwanda ufite nimero mirongo itatu na gatanu ku rubuga rwa Instagram nkoresha amazina yanjye gaju anita Facebook nayo nkoresha ga anita ya nizo nkoresha hanyuma reka tubashimire cyane mwakoze cyane kuza